mbashimire cyane rero abateze amatwi Ameza TV, nge ndi Engineer JP Socrates Muringoma. Twagarutse muri studio rero tubabwira ngo mukomeze mukore subscribe ku Meza TV kugira ngo mubashe kubona za comedy nyinshi zitandukanye, aho ushobora kwandika Ameza TV ugasigama akanya ukandika ubutumwa bwawe kohereza kuri 07844555 hanyuma 74 tukabasha guhita tukubwira tukwakira tukakubaza icyo wifuza, zaba indirimbo zaba n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye, mwaduhamagara tukabasha kubakira. Ahangaha rero turitegura umukino ugiye guhuza COVID-19 ndetse na sanitizer, aho bigiye gucacana kuri stade Rwagitima, aho bigiye kubyambikana mu kanya muraza kubonamo abakinnyi nka Gapfukamunwa ndetse na Sigaminera Jean Didier ndetse na Wihoberana Jean Baptiste ndetse na Tahakare Emmanuel, aho mugiye kubonera umukino mu kanya uri bube ukaze cyane. Uyu mukino wateye inkunga na General Major Jean Didier Christo ndetse ushyirwamo amafaranga na societe ya MTN ndetse ushyirwamo amafaranga na Ewasa ayo kumenamo amafaranga menshi cyane. Ahangaha sanitizer irabishaka gutwara igikombe, hanyuma COVID nayo ishaka gutsinda sanitizer. Abakinnyi benshi bagiye batandukanye muraba mubumva rero, reka tubahana agakarimo kugira ngo ikibazo kanya gato nyuma y'iminota 3 mwana duhamagara kuri 0788555574 hanyuma nako 9 nari mvuze nyinshi cyane kugira ngo tuje kubasangiza byinshi bigiye bitandukanye muri studio zacu. Harimo byinshi, harimo comedy, aho ushobora gukora subscribe ukabona comedy abana benshi cyane beyo nkaba Muranda Surabazi ba Engineer JP Bavuningoma abasanga abo bose rero ukomba kugira ngo ukoreshe ubone byinshi bigiye bitandukanye muri Ameza TV. Hanyuma rero uyu mukino ukaba uri buze kuba saa 9:30, hanyuma nizere ko abantu benshi turimo turabona umuntu kuri telefone muri studio rero duhakana tugafata umuntu twumva. Yes, hello. Ndakumva cyane. Aya ni Ameza TV wagezeho mushuti. Aya ndakumva cyane. None witwa nde, werereye? Were Itumba. Arwe muto turagira ngo rero tubwire ku mukino ugiye kuba wa COVID ndetse na sanitizer. Ubushize umupira ujya gutangira wararangiye, urangira sanitizer inganyije na COVID ubusa ku busa. Uyu mukino urawumva gute? Yego turakwemera nshuti yanjye. Arakoze cyane uyu nguyu rero ngo nawe ari Itumba, arakoze cyane kuduhamagara kugira ngo hanyuma rero ndabona abakinnyi bose basesekaye mu kibuga. Hanyuma uyu mukino reka rero kuri studio badukuriyemo iyo ndirimbo dutangiye twongereze uyu mupira. Hanyuma rero ndabona basuhujije abafana, ndabona umusifuzi ugiye gusifura umukino yaraturutse mu gihugu cy'Ubuhinde, ari naho iyi nyagutsindwa COVID-19 yaturutse. Hanyuma rero umukino ukaba ugiye gutangira, umusifuzi arawutangije. Ndabona Gapfukamunwa ari we utanze umupira. Gapfukamunwa yereje kwa Tahakare kwa Sigaminera hanyuma sanitizer aramwatse, atahereje Wihoberana ateye neza cyane. Hanyuma coronavirus irawukoze, iyi ni penalty yo ku munota wa mbere. Coronavirus irawukoze. Shuti zanjye abanyarwandakazi, abanyarusizi, abanyacyangugu, abanyakibuye b'umujyi wa Kigali, ni penalty COVID ikoze. Hanyuma nkubwira ko sanitizer igiye gutera iyi penalty, ese irayitsinda cyangwa irayirata? Reka turore. Yewe ese iyi penalty irajyamo? Ese iramuka iciye inyuma? U Rwanda rabarugushije ishyano mu by'ukuri. Dushaka ko sanitizer ikinda coronavirus 19. Banyarwanda muhaguruka tujye
inyuma ya sanitizer. Ndashaka ko COVID-19 itsindwa. Reka turebe Tahakare yigiye inyuma agiye gutera ino penalty. Tahakare agiye gutera ino penalty, ateye intambwe umusifuzi arasifuye arateye. Reka turebe yewe Banyarwanda, itsinzi ku Rwanda. Sanitizer itsinze coronavirus igitego kimwe ku busa, kitsinzwe na Tahakare. Ibi rero nibyo kwishimirwa. Reka tubashimire by'umwihariko mwe mwese mwakomeje kudutega amatwi muri uyu mukino. Tuzongera gusubira ubutaha. Murakoze. Yari ngiye muri Ngoma Jean Paul. Ndabashimiye cyane. Sanitizer itsinzi ku Banyarwanda. Murakoze cyane.